Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko Senateri Mucyo Jean de Dieu watabarutse ku wa mbere tariki 6 Ukwakira 2016 yari umuyobozi wicisha bugufi kandi wuzuza inshingano ze neza. Ibi umukuru w'igihugu yabigarutseho kuri uyu wa kane tariki 6 Ukwakira mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda ubwo yakiraga indahiro z'abayobozi bashya binjiye muri guverinoma, avuga ko igihugu kibuze umuyobozi mwiza. Mucyo yari umuyobozi mwiza uzuza inshingano ze ku buryo ndetse atari wa wundi wiremezaga cyane nk'ibyo bimwe na bimwe tujya tubona rero nibimuranga ko yari umuntu muzima, yari umuyobozi mwiza. Ubwo nagira ngo nkoreshe uyu mwanya tumwibuke kandi tumushimira. Abarahiriye inshingano nshya barimo Nyirasafari Esperance wagizwe Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango. Jyewe Nyirasafari Esperance ndahira u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Mukandi umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutabera ushinzwe ibyerekeye itegeko nshinga n'andi mategeko, Uwizeyimana Evode. Munyeshyaka Vincent wari umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutabera bw'Igihugu wahinduriwe imirimo akagirwa umunyamabanga wa leta ushinzwe iterambere ry'abaturage muri iyo minisiteri. Fulgence Nsengiyumva umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, na Isaac Munyakazi umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye. Aba barahiriye inshingano nshya, Perezida Kagame yabasabye kuzana impinduka mu nzego za leta bahangana n'umuco wo gutinza ibintu bimwe na bimwe bagaharanira gukora ibyiza kandi bikabonekera igihe. Inshingano ni nk'ibisanzwe teka duhora dushaka kugira ngo turusheho kuba twakora neza, twarushaho kwihutisha ibintu ndetse tunagerageze gukomeza gushaka guhindura ibintu bigorana. Kenshi mu busanzwe inzego za leta zigira uko zigorana mu kwihutisha ibintu, ariko ntibikwiriye kutubuza guhora dushaka kwihutisha ibintu. Perezida Kagame muri uyu muhango kandi yavuze ko abahinduriwe imirimo bidasobanuye ko bahinduriwe inshingano, akomoza no kuri ambasaderi Rugwabiza Valentine wahawe inshingano zo guhagararira u Rwanda mu muryango w'abibumbye ko azakomeza kubarirwa muri kabineti. Hari minister twahinduriye imirimo tumugira ambasada, ariko nagira ngo ubugororanyi ngo buvuge ko abaye ambasada ariko akiri memba wa kabineti. Kwa kabiri tariki enye Ukwakira nibwo umukuru w'igihugu yakoze impinduka muri guverinoma, aho hagaragayemo umuminisitiri mushya ndetse n'abayobozi b'intara bashya.